Kaze mwene data muri kumwe na Apotre Rwema Ndamiye Kibibi, ndagira ngo usabe ukande subscribe niba utari wabikora kugira ngo uzajye ubona ibiganiro dutanga buri cyumweru. Imana iguhereze umugisha uryoherwe n'ibiganiro bikurikira. Turabasuhuje cyane abakunzi ba Rwema TV, tunejejwe no kongera kugaruka hano muri studio za Rwema TV. Uyu munsi ni umunsi udasanzwe ubwo tugiye gukora ikiganiro twicaye mu gihugu ca Uganda, duhuye nanone n'umukozi w'Imana udasanzwe abantu benshi bazi kandi bakunda, bamwe bari baherutse igihe ca kera n'abandi bakiri batoya wenda batamuzi. Ndagira ngo mbanze muhereze umwanya abanze yibwire abadukurikiye muri aya masaha. Ikaze mukozi w'Imana, turakunezerewe cyane. Yego. Gira ico wibwira abantu badukurikiye ahangaha, amazina yawe, uriwe naho uturuka. Murakoze cyane. Jewe banita Rusingizwa Bitebetebe. Ntuye imurenge. N'ubu niho ngituye kuri none. Ngorayo umurimo w'ubupasitori. Turabashimiye cyane Bishop kuba mwaje mukaba mwemeye ubutumire bwacu kugira ngo tuze kugira ivyo tuganira. Ni benshi babazi, natwe ubwacu twari tubazi ku mazina, kuba twicaranye muri aka kanya ngira ngo namwe murabireba kuko ari by'agaciro, akanyamuneza karagaragara ku maso yacu. Turabanezerewe cyane, Imana ibahereza umugisha. Ntangira nihuta reka mbabaze, mwatangiye gukorera Imana ryari? Tugize iminsi kabisa dukorera Imana. Jewe natowe kuwa pastori 1970. Rero maze imyaka 50 ku pastori. Wow, kabisa ico ni igihe kirekire cyane. Benshi muri twebwe n'abandi bahaba gukurikira nta n'ibitekerezo byo kubaho byari bihari, bari bataravuka. Nukuri ni vyiza cyane. Niki watubwira kuri iyo myaka yose umaze? Ese nturicara ngo wicuze icyatumije kuba umupasiteri imyaka 50 ishize? Nimba waragaye, nimba warashimye warashimye. Niki watubwira kuri iyi myaka 50 umaze uri umupasiteri? Oya, jewe ndabihimbaza Imana. Ntaco ndicuza namba. Ahubwo mbivuga kenshi, yabyo nangundi yabe n'abana navyaye bo baya abapasiteri. Erega gukorera Imana niyo mibereho myiza, nibwo buzima bwiza. Mugabo sinabana banje byifuriza habe n'abandi bose, abantu bose yabyukunze bo baya bakoze b'Imana. Ntabwo twobicuza kandi turabona ahubwo bituma kwangishira, twumva tukimerewe neza gukorera Imana. Imana ishimwe cyane. Ngira ngo abadukurikira murabyumva kuko niba umuntu umaze imyaka 50 akorera Imana akinezerejwe no kuba ari umukozi w'Imana, avuga ati ndavyifuriza abana banje, ico umuntu yifuriza abana biwe kiba ari ikintu kiri hejuru cyane, ndetse acifuriza n'abandi bose. Nuko ari ikintu c'agaciro, wasanze ari ikintu c'agaciro. Watubwira ikintu kimwe gusa cyangwa se bibiri wumva rwose bituma wumva ku gaciro ko kuba umukozi w'Imana nikiki? Okay. Burya rero umuntu yo witwa umukozi w'Imana, burya uba ufite shobuja. Burya shobuja nta kindi kiza kinezeza iyo ubana n'Imana iragusura, kandi ukagenda ubara iyo migisha. Rimwe na rimwe mbona Imana inzaho ikansura ikantabara, kuko ndi umuntu wayo kenshi na kenshi izisura. Ibyo nzambishima mu Imana. Ukorera Imana wese Imana iramuzi. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ni kiza kinezeza nuko muri uko nitwa umugaragu w'Imana, nungura benshi kumenya Imana. Uwo n'umutwara Imana yampaye, kuba ngifite umwanya mvugira Imana kayizanira abantu bakaba bayo. Icyo nacyo kiranezeza kuruta byose. Imana ishimwe cyane. Ati ibintu bibiri guhugura abantu nicarangirijeho. Iyo ni ikintu ciza abona k'ifayida cyangwa se inyungu yagize
mu gukorera Imana. Hari ikintu kimwe nanje maze kumenya, niyo umuntu apfuye, iyo abantu bakwibuka no kumenywa kw'abantu ntawe uzumenywa kubera ibyo yikoreye, ahubwo azamenywa bitewe n'ibyo yakoreye abandi. Ibyo wakoreye abandi nibyo wumva ko ari kimwe mu bintu bikunezeza, bituma wumva kuko iyo myaka 50 itapfuye ubusa. Ikindi cya kabiri ati gusugwa n'Imana, mbega ikintu gikomeye. Imana yo mu ijuru yaremye isi yaremye isi ikarema n'ijuru, ikarema n'abayituyemo bose. Wowe nk'umukozi wayo izi gusura, ufite ubuhanga bwinshi cyane kubasha gusobanukirwa ico kintu n'agaciro kaco. Imana ishimwe. Nta kindi nongera kubikurikizaho, utumvise ko gukorera Imana ari byiza. Nimba atakunda gusugwa n'Imana, ntakunde no gufasha abandi, nuko nyine tuzakomeza tumusengera azagire kubimenya, nawe azabikora. Ariko uwabashije kubyakira ibyo bintu biri mwihishurirwa rinini ko biraje guhindura sije nari mfite, ariko nyine ndikomeza mbe mbiretse kuko twari kuvuga kuri ibyo gusa, ariko reka mbiretse nje kwisije nari mfite shaka kuvugaho. Mwebwe rero nk'abantu basugwa n'Imana, nk'umukozi w'Imana umaze imyaka 50 kandi agakiza tigafite indi myaka 50 mbere y'igihe mwakamenye kabaye aho wabaye, nukuvuga ngo mufite imbaraga nyinshi cyane ku bikorwa byose byagiye biba by'ubukristo byabaye iri iwacu. Nukuvuga ngo uko abantu bemera donc doctrine bafite ibyinshi nibyo mwabigishije. Hari ikintu kimwe shaka kukubazaho kandi gifite agaciro kanini cyane ku karere k'Imurenge, mwakozemo ubutumwa, mwavuzemo Imana, muri mu bapasteri ba mbere bavuze ubutumwa hariya Imurenge. Ni ku kibazo kijanye n'abapfakazi, kibazo kijanye n'abapfakazi no gushakwa kwabo. Uko mubyumva nuko mubireba bimeze, uruhare itorero ryabigizemo, nimba ari uruhare rwiza cyangwa ari uruhare rubi. Buri gihe abantu bariga, nimba hari ikibi cabaye tukamenya uburyo cakosogwa, nimba ari iciza tukamenya uburyo tukijana imbere. Hari ikintu nibaza, abakobwa b'Imurenge bose bapfakaye, nubwo yapfakarira ku mwana umwe cyangwa abana babiri, abenshi bakunze kudashakwa, bakaguma harya bashatswe. Donc arashatswe, apfushije umugabo, afite umwana umwe cyangwa afite abana babiri, akavuga ati sinsiga abana banje, ngomba kuguma ahangaha karera abana banje, ariko apfaka afite imyaka 20. Ese nk'abapasteri urumva kuko ari byiza kuko umukobwa wapfaka afite imyaka 20 afite abana babiri cyangwa umwe agomba gushakwa cyangwa atagomba gushakwa? Urakoze rwose. Umbajije ikintu kigoye gikomeye, uragisubiza ariko kirashitse ngo tugisubize. Yego. Koko ndumwe mu bayobozi bayoboye imbere mu nzego zo hejuru mu bapastori b'Abanyamurenge, ariko twagiye duhura n'ibikomeye, bimwe bikurikiye umuco wacu karande, bigenda bituvuna, ariko muri bimwe kubirekerera dusanga twagiye tugiramo amakosa tugomba kugarura tukinahari, twagira icyo tubivugaho. Ubwo wimbajije reka mbikubwire rwose, kandi ndanashima yuko ndegerwa n'abantu benshi. Yego. Kuko ubutumwa bw'Imana ndibukoze isoni, abandi ibihumbi bazumva. Twakoze amakosa ku bapfakazi. Iwacu, umuco w'iwacu, umuntu azapfakara akasigara mu rugo kuva na kera ngo akabyarira ya mfizi. Niko byagendaga. Ariko tumaze kwemera Imana bishaka gukomeza muri ubwo buryo, kandi ariko tuza kubisanga birimo amafuti. Ngashobora kubona amakosa twakoze nayo, nuko umuntu twamurekeye aho ngaho twoye kubitsinda ahinduka indaya. Tibyumvikana nk'umwana ubyaye kabiri. Iwacu bashaka ari bato, abagafite imyaka 20 byenda ataragira imyaka 25,
hari ababyara bagifite imyaka 18 20 bakaba kera babyaye wa kabiri icyo gihe kuvuga ngo umuntu azabeho nta mugabo biragoye nitwebwe turi mu kubihimbariza tukicaza umuntu aho tukamuhindura indaya kuko abo dufite bose n'abagiye basigwa bose igitangaje azavuga ngo nzorera abana banje ngumbe abimana impaye ariko ndahagarukiraho waca bati yatwaye tukamutenga bwaca tukababarira azabyara ku byumweru bibiri twababariye agatura ikiza gitangaza uwo babyariye rimwe ufite umugabo bongera gutwarira rimwe nawe urabyumva aho hagati ninde watubwiye kuko ho yari umwere ntacaza ko bagatwarira rimwe tukongera tukababarira bagasura kazabyara agatwarira rimwe none dusanga abantu twabahinduye indaya ayo ni amakosa twagiye dukora tubona muri rwa rugo turushizemo imiryango myinshi kuko umuntu umeze nk'uko abyarirwa n'ugenda wese kandi iyo tuje bizoroha bigira ingaruka iyo dusanga nitwe twabikoze icyo tubiteraniye nka kabiri toye tubyiga niko ibimvuga niko n'ijambo ry'Imana rivuga ijambo ry'Imana rizarivuga ngo umuntu napfa karacugwa gucyugwa kuvumo si uko kwacu nukundi muntu yoza akamujana akongera akamushaka ariko urya muntu aba yiyemeje kubana na wa wundi si ugucugwa bene kuriya tuvuga twebwe abasubiye kumushaka mana yake wa wundi wari ufite umugabo wapfuye abasubiye kongera gushaka niko niyo terme Bibiliya bavuze mu Kinyarwanda ngo acurwe rero n'Igiswahili nako bivuga ariko si ukuvuga kuko akwiriye kubaho ngo akabyara cyangwa akashakwa n'undi mugabo ufite abana akamubyarira twabona ngo turinde igikristo neza turi mu kuvuga ngo bigarukira umuntu uzopfakara ku bana babiri n'umuntu n'uw'Imana babana bazabaho ashakwe ntakicara adashakwa kwicara adashakwa yihaye Satani ashakwe habe n'ufite abana batatu n'ufite bane ashakwe kereka umuntu umaze kugira abana bashatse baye bashakwa barya baba abantu bazamutunga ariko kuba ngo umuntu yicare kuba abana babiri ayo makosa twarayakoze ibyo bintu turi mu kuba ngo Imana izabitubabarire turasa n'abafatikanyije nabo bagore kuko tutababwije ukuri tubahindura uko batari bakwiriye kuba cyo ni kibazo turi mu kwiga tukabona icyo cyo nashakwe urya wa mugabo wamushatse nabe bagize bumvikanye azane babana biwa barere bazoba hamwe nawe yemere kumurerera abana kuko umugore nawe ari mu gusanga umugabo wapfushije umugore akamurerera abana icyakora ikibazo kiva mu moko y'iwacu hari yavuga ngo abana bacu babasinzira uyu mugore twari tumufitiye gushakwa n'abanyabyinshi ku rugero none bagende mu banyabyinshi ibyo babireke bagende barya abana barerwe na nyina bazomenya iwabo muhasinzira ariko twoye guhindura abandi ndaye umuntu wese azapfakara agenda ashakwe nicyo twabonye ko ari cyiza umuntu w'abana babiri batatu umwe ntakongere kwicara niyicara mumureke igihe Imana nigumika mutunga ko bati akazamara ibyifuzo byiwe yamara akazabona kwemera icyo gihe ariyo tumwemera naho kwemera umuntu warimwe w'abana babiri dufatikanyije nawe gukora ibyaha urakoze cyane aho ngaho nama ntekereza nk'ikintu rero sinongera kubisubiramo kuko ubivuze neza kandi bihamanyije nuko nemera ijambo ry'Imana kuko naje nabitekerezaga umuntu ungana nkawe umusaza ungana nkawe w'umugabo arapfaka arapfusha umugore none nyuma y'amezi angahe
ubukwe bukamabuka akagenda agashaka hari impamvu ituma umugore wungana nkawe atoshaka yoshaka aho icuri ya musaza nawe yo bashakiye n'uyu mukecuru nawe agomba gushaka uwo bari bubane uri bumumarirungu uwo bari buvugane uri mubera umugabo bakabana muri rwa rugo kandi bikaba bibaye byiza wamye uvuga n'ibindi bibazo byose nari mfite yuko nazagira ngo ndakubaza kubaze biriya bijanye n'abana bavutse kuko nyine ikibazo ni caki nico kuvuga ngo wa mugore arajanye abana bakuye mu basinzira mugani wawe ngo batwaye mu basita cyangwa batwaye mu banyavyinshi harya yashatswe niki wabwira kuko ababikora nyine barimo baba pasteri n'abandi baba kirisitu niki wabwira abantu bazababwira baba pfakazi babo tuvuge murumuna wawe arapfuye asize umugore n'abana wewe wanze kuko agenda uravuga ati nuramuka ugiye gushakwa abana bawe bagomba gusigara hano asigemo utwana tw'uduhinja tuzoje kuregwa nande tuze kuregwa n'umugore wawe ariko atari abana be kandi abo bana bafite nyina uri hariya abakirisitu barimo n'abapasiteri bakora ico kintu niki wababwira urakoze icyo nubwira abo bantu abana naba umugabo n'umugore umubyeyi umwe apfuye undi aracafite uburenganzira ku bana biwe amen selon la bible niko bibiri itubwira abana ndi twavuga gusa ngo umuryango niwe bafite uruhare na nyina n'abana be yibyariye tubohoke urya mubyeyi usigaye arera abana be kuvuga ngo bagiye kurerwa mu basita barabazigaba ntibirabica ntibazobarongera isumu bafite na nyina uzobitaho biraruta yuko baza kuba imfubyi ari abana basizwe na murumuna wanje baje kuba imfubyi mu rugo rwanje batisanzuye batabonanye bareke baze bajana na nyina babazagaruka iwabo ibyo nibyo byiza titukame tuvuga ngo biriya byo kuvuga ngo abana bacu nyina ndabajana ubwo uracyari umuco w'iwacu w'ikinyamurenge w'imfizi yacu ariko abana ni abanyina ni abasi uhari rero aba agifite uburenganzira kuri abana si uko bazoza kuba umuryango yashatswemo ye ni abarere bakure bazagaruka kwa bene wabo ariko njye ngabona ngo kugira ngo duce uyu muco wo guhindura abandi indaya icyo nacyo twari dukwiye kukibohokaho abana ni ababose nkakurya umugabo azasigara n'abana umugore yapfuye urumvaga iyo kiracyari cyakigomana cy'ifizi yanje naramuguze abana n'ifizi yanje abana ni abamaraso yanyu mwembi umugabo n'umugore ugihari natunga abana ntibazoyoberwa umuryango wiwe bazogendayo ariko bimeze neza reka mvugeho n'ikindi kintu aya makuru mvuze yisakaza amakuru yawe yaza kwizaho abanyamurenge bose bari azahagera sawa yego mpamvu yindi nirikaho niyo abasaza banumva nankanje nanje sindapfa umugore nanje ejo azapfa ndacyafite imyaka 70 na abantu bari mu kweza 90 sinzi igihe cyanje nzorama sinzi ko nzosazana n'umugore nashatse hari ikindi kintu turi mu kubona nacyo cy'amafuti tubona ko ari icyaha n'umugabo w'imyaka 70 nkuko kwanje n'itanu umugore napfa none amezi 2 nashanza n'umwana w'imyaka 20 aje kuba umugore wanje sinkeka titungana n'uwo muntu jewe 75 nzi nyuma y'indi myaka 15 nzopfa wa mugore we azoba gifite imyaka 35 urya mugore musizeye nukugenda kuzana umuntu ukabwira ngo ndishe jambo rya mbere azosigara hango habyari ndoze itorero nzoba nsize bisizemo indaya wa mugore ibyo azobona byose bizambarwaho yaje kundera njewe ngo nsaze ariko njewe nemeye kuko nzogusiga mu makuru urumva ko ibyo bintu bigoye
ndetse niyo mpamvu twawushyigikira bariya abantu bafite abana 3 n'abane ni mugende habe n'abaye ayandi muko yazabigira bariya bagabo bashaje simbabuje gushaka nibashake abo bangana abantu nabo bafakaye babashake kandi tubuhoke naba umugore wapfakaye afite abana 4 mubwire ngo ngwino tubane nzarera abo bana bawe nawe kuko uze kurera abana arera basanze ariko gushaka umwana w'imyaka 20 nukuroka umwuzukuru ni cyanje ndagihamije banumve bantuke ariko ni cyaha kuko nzanye umuntu kumugira imbata y'icyaha nzanye umuntu kumugira uzosigara go ashaka bamurera n'abarya abana biwe musige mu byaha no mu byago kabona ngo abasaza banumva ni mureke pastor ndagukunze je nagaza nkumva gusoma magambo ariko sinarenzi ku musaza w'umunyamurenge wamuvugushiza amanga udafite urukatirizo uko niko kuba intwari ni ugukora ibintu abandi baza batinya gukora intwari ni ukuvuga ijambo abandi baza batekereza kuko iri ngiri wo rivuga baraza kukumva nabi ariko intwari zivuga ngo iki ni ukuri ngomba kukivuga ko ari ukuri nuko banyange bankunde ubugize neza kuko kijya batinya zamara kabati rwa bundi kuko bizohinduka nta kibi kizabaho iteka iciza kizakinesha ikibi kandi ibi byose ibyakozwe mu makosa wawe ugizemo uruhare kugira ngo ukosore zabindi zo kuzana umusaza tabaki umusore gakujya w'umwana bashaka ngo bagende baguruka bajiyongiye ubu musaza uko nguko woja se mu nduza ngo wagiye muri za sorti n'abana imyaka 20 ko wenda tunazi nico bisobanura abo buzukuru bawe bijye ubona baza bagendamo nivyo uwo mugore ubuzanya bashaka n'umuzanaga rero zabi ntubashe kubikora araje gushaka abandi bakora zabindi wewe utazukora nurangiza umushize hehe ubu mushize mu kibazo bashaka abo bangana wa mukecuru w'imyaka 70 nawe wapfakaye umupfaka rugenda ari ushaka mwembi muranganya ibitekerezo murahuje muri za gahunda zose muzabane nta kibazo twebwe iyo tubiriya muri Canada tuzadushingira tukaba mu mako y'abantu bafite imyaka 80 bombi umukecuru karagenda ku kabando n'umugabo we karagenda ku kabando naho umuntu nagiye mbona basaza biri iwacu umusaza akaza yigororaga ngo abe nkuba nk'umusore ngo yakoze ubukwe nyamugeni wiwana agakobwa kangana gutya kambaye intuza ibindi bya bindi biteye kisoni ikibazo cyanyuma kubaza naco noneho nugikingukaho ndumirwa ndatangara dore ikibazo cyanyuma ndi bukubaza ese bari abana bari kuvuga kuri aba bapfakazi ngo wabivuze ati bazamusiga hanga afite 2 akamabyara nk'umunani bajya abana n'abandi naba wa mugabo wapfuye cyangwa naba wa mugabo wapfuye cyangwa naba base bari aho ngaho okay nono njicyo nuvuga kiragoye abanyamurenge ne banumva ariko baranga kunumva baza kizababaza ibihe tuwe tugendamo si ibihe byakera twere tutunaba kuvana ibintu mu byakera ngo tubigire ibyano ubu ngubu amaraso y'umuntu kuba mubyaye kwarivugiza bazoza gutangara umuntu wese umupfakaza akabyarirwa n'abantu 4 babana ko ari 4 bazagenda mu mukani kandi ibi ngibi bizoba bari abantu nta muntu n'ubu uciyita uwase atasize uwose atasize nta uciyita urya wase arimo kuyita uwase wabo wacuye iyo tuzoja bizagira ingaruka uko gangiye kuvuga ngo abana sabo wapfuye yego urabirasuye abana sabo wapfuye abana bahari abo bana babari bazaruba baje kuri bene nyirabo cyo gituma twari dukwiye kubireka burundu ariko bisubise mu gikirisitu umwana n'uwande umwana n'uwimfizi inka kiriya nakweretse kuri telefone yaje kuri iri nka yo byara umuntu tangiza ibyara umuntu biriya byo ngo yabyaye kumfizi iwacu murenge ndabikubwira narabibonye hari abantu bigeze gushakwa kera barahukana barakoranura
hari umugabo umwe nagaze numva ngo yagaruwe nuko batishyuye babazimuje ibintu byabo hasigara ikirambu cy'ikimasa cyarambuwe ibakizana ngo buce kuko batari baracishyuye ngo wa muntu arataha aravuga ngo babyariwe ku mfizi y'undi ariko urumva ibyo ngibyo wakwiyumva mu gihe tugezemo n'ubukristo umuntu yo kwemera ngo ngiye kubera ifizi ibyo ni ibya kera bitanu muzagwa n'inka nyine ibyo bape umuntu n'umuntu wakubyaye uko niko ibintu bimeze kandi niko kuri kuko nibwo bukirisitu ubukirisitu ni ukutabesha kuvuga ngo uvuge ngo umuntu wapfuye muri mirongo araho usanga asanga umugabo yapfuye muri 98 afite umwana bahabita ko ari uwiwe wavutse mu 2005 bamara kumwitirira wawo bakumva ko wa mwana azama yicara gusa ngo ngo bari baramukoye ntabwo yabyumva kandi n'abakirisitu nanone akaba babigendera kandi ndetse babandi baba pasteur murumuna wawe apfuye muri uyu mwaka nyuma y'imyaka 3 umwana aravutse kwa ngo wa murumuna biga niyo mpamvu tuvuga kuko ibintu bari tugendamo biragoye tukwiye ko baba pasteur bajere igihe tugezemo ibihe byo kubwira umuntu akabyara ukiyorera tuzobivemo kuko bizosenya imiryango myinshi ka mwana w'imfizi hari umwana wavyawe mu maraso ya naka ka mwana w'imfizi ikibazo cyanyuma ni ikibazo kijanye n'imitungo abapfakazi benshi ejo bundi mperutse kuja mu nkambi mvugana n'abapfakazi nja kubasura sanga mu bibazo bimwe bazabahura nabyo nuko azavuga ngo umugabo wiwe yaramutse apfuye barya barumuna cyangwa bakuru b'umugabo wiwe baza bamubwira yaje kuvuga ati wenda yasize nk'inka nkazingahe cyangwa se udufaranga bitewe naho batuye yaje akavuga ati wewe ugira inka hano ese umutungo ni uwande ni uw'umuryango cyangwa umutungo ni uw'umugabo n'umugore rema ukuri guhari kwa ijambo ry'Imana umutungo ni uw'umugabo n'umugore bari abantu bari barahujijwe basangizwa umutungo basangizwa byose barya nibo bagira uburenganzira ko bwa butunzi yabandi babyinjiyemo ko bari ukubotora niko bazavyita niko kunyaga kuvamiya ariko umutungo niwo barya bombi bashakanye murakoze cyane nukuri tugize ikiganiro ciza cogaragara ari kigufi ariko iki kiganiro zacumva kandi uzakibona kizafasha abantu benshi cyane namwe abadukurikira mwabyumvisha cyane abo duhujije uyu muco twari turimo tuganira uri mu igikristo ndetse ukabamo n'umuco wacu kavukire twabayemo umuco wa gikristo yuje uzukuraho ibintu bitari byiza zashobora kuba bibangamira ubukristo tuba turimo muriyumviye umupasiteri ugize imyaka 50 akorera Imana abasha kuvuga ukuri atandukanye umuco kandi atandukanye n'igikristo ibyiza by'umuco birahari kandi turabikunda kandi turabishigikiye ariko nanone ijambo ry'Imana ritwigisha kutarenganya ijambo ry'Imana ritwigisha kuvuga ukuri kudafite kuvangira ikintu cyari cyo cyose tubikoze tuzaba tugize neza turabashimiye cyane kuko mwakomeje kuba abakozi b'Imana bavuga ukuri kudafite gutinyirira konsekanse z'abumva n'abakurikira ahubwo abo ngabo baratinya aranabireba ntunagire n'ubwoba nguvuga ati noneho barantera amabuye navuze ibintu abantu batazabumva baratinya ko bati uri aratinyuka akavuga ukuri nyako kuko nta muntu ufite umutwe waremwe n'Imana ureba ukuri ngo gutandukanye n'ikinyoma n'ababirengaho bagakora ibinyuranye nibuvuze barabizi neza kuko ari amakosa Imana ibahereza umugisha kandi turabashimiye ku mirimo ndashikirwa mu gukoze muri imyaka 50 twari tubazi tutarababona turababonye kandi tunejejwe namwe igisigaye si amagambo yo kuryosha gusa ahubwo ni amagambo atwigisha wowe ubyumvise niba wari ubizi kandi ubifite umutima wawe ubu umu ambasaderi ubyigisha n'abandi uzageza igihe ibyiza byose twiza ahangaha tubasha kubishira mu bikorwa Imana ibahereza umugisha nimba utari wakanda subscribe kuri Rwema TV kanda hasi ahanditse subscribe kugira ngo ibiganiro byacu byose uzajye ubibona
nanone wifuje kuzajya ureba status zacu wareba kuri WhatsApp number twanditse hano hasi, uzatwandikire uzajya ukomeza udukurikire. Abifuza nanone kugira ibindi babaza kuri umukozi w'Imana muzatuganirize mutubwire natwe tuzabibagezaho, ndetse aracara umukozi w'Imana ntabwo araritaringa, baracafite imirimo iri ya ruguru ku misozi y'Umurenge. Ahubwo bimpaye n'ikindi kibazo cihutirwa nimba nyemerera abo kwifuza gushigikira imirimo y'Imana muhamukora hariya ni gute bababona? Ego tubona ubungubu isi yaroroshye, dushaka ku matelefone ku ma WhatsApp, igihe cyose tuba turi hewani, dushaka kuvugana kandi turabakeneye, kuko imbaraga zose zidufashe hari nizo tuvoma iwanyu. Karibu kabisa. Asante, murakoze cyane. Barakoze ikivi cyabo, nimba uyu munsi turi muri ibi bihugu byo hirya no hino ku isi, tuvugira n'Imana, ni byinshi twize kuri abakozi b'Imana. Rero tuzajye twibuka kubashigikira natwe tumenye ibyo baha bakora, bazasaze neza bavuga ati twakoreye Imana, kandi abo twakoreye kandi tukabayobora mu gakiza, ntibaziyumvishe kuko bataye umwanya, ahubwo bazakomezanye amashimwe kuko bainvestise cyangwa se bashize igishoro muri twebwe. Natwe tugomba kubareba basaza neza, tukabareba bakura, barangiza ikivi cyabo, bavuga ati kabisa barwanya intambara nziza, barinze kwizera kwabo, kandi igisigaye babikiwe ikamba ritangwa n'Uwiteka kuri barya bose bagumanye kwizera. Rwose tunejejwe nuko tugiranye ibiganiro byiza, tuzi neza kuko Imana izakomeza kubagirira neza, muzasaza neza. Reba hari ahantu mwabaye mwakuriye, uri umuzungu kabisa ukurebye kuva hasi kugeza hejuru, kandi umupasiteri mu Amerika ari mu kuyivogera n'ahandi hantu hose. Ngaho mureba bari hehe, ntaho wamunenga kabisa, ikizungu cyose aragifite, kandi Imana yakugiriye neza. Imana ishimwe cyane, wakoze kubw'umwanya wawe, namwe mwakoze, ndetse n'abari kuri kamera nabo twabashimiye cyane. Imana ibagirire neza, tutamuvuze wenda yakwimva nabi. Aline wakoze cyane kuri iyo kamera na Joyeze, Imana ibahereze umugisha, tuzongera ubutaha. Urakoze kubana natwe, niba utari wakora subscribe kanda ahangaha kugira ngo ibiganiro bindi tuzazana uzabashe kubibona. Imana ikugirire neza.